Muraho, muraho neza cyane, murakomeye. Umuryango wanjye ari tuve donge ndabasuhuje, murakaza neza cyane. Nimba uje hano bwa mbere, njyewe ni Sierra, hano tuba ku bintu byinshi byinshi cyane bitandukanye, ariko tukita ku bintu by'amavuta. Uyu munsi rero nje kuvuga kuri aya mavuta. Abantu bankurikirana kuri Instagram barayazi, kubera ko narayaberetse ntangiye kuyakoresha. Niba utankurikirana uhita uza, kuko no hantu mba ndi kwakora ama live, n'ibiki ndi kubasobanurira, mumbaza ibibazo ako kanya mbisubiza. Ubwo rero niho hantu ho kuba, sibyo? Twagendeye kubabwira kuri aya mavuta, maze igihe kinini nyakoresha kugira ngo nyabageragereze, ndebe koko nimba ibyo bavuga ari byo, kuko abantu benshi cyane barayirahira ngo ni amavuta meza. Reka tubyinjiremo rero. Uburyo amavuta ari amavuta meza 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 cyane, umuntu uwo ari we wese w'igitsina gore nimba ufite ubushobozi, aya mavuta ntabwo yakagombye kubura mu kabati kawe. Ni ukuvuga ngo narayakoresheje ndabizi. Noneho rero reka duhere kuri marke yayo. Nk'uko muri kuyibona, iyi ngiyi marke yitwa Nixe, ni Nix Paris. Iyi marke igira amavuta menshi menshi cyane, ariko nayo tugiye kuvugaho. Ni ukuvuga ngo ni l'huile sèche multifonction. Kino cyitwa l'huile sèche gituma abantu benshi batekereza ko ngo aya mavuta ari abantu bafite uruhu rwumutse. Oya, aya mavuta yagenewe uruhu urwo ari rwo rwose. Ndaza kuza kubisobanura nyuma impamvu yitwa l'huile sèche, ndimo ndabibereka. Ni ukuvuga ngo ni amavuta wakoresha ahantu hose ku mubiri no mu misatsi hose, nta kibazo wayakoresha. Ikintu cyiza cyiza gitangaje nakundi aya mavuta, ni uko amavuta menshi menshi cyane twebwe abirabura akunda kutugira igikara. Aya mavuta ahubwo aguherezamo akandi gacyo ku ruhu rwawe, ugenda ubona uko uyakoresha. Ntago aya mavuta ashobora kukugira igikara habe na gatoya. Ubwo rero aya mavuta ikintu cya mbere na mbere nayakundiye ni impumuro yayo. Iku ahumura neza, afite agahumuro gatuje k'agasirimu, ni keza cyane kuru, mbese kaguma no ku ruhu rwawe ku buryo uba wumva utameshyiraho parufe cyangwa iki, ariko ukirirwa wumva uri kwihumurira neza. Icyo kintu rero nicyo kintu cya mbere nayakundiye, impumuro yayo. Ikindi kintu gikurikiyeho nayakundiye, amavuta menshi iyo uyasize ku ruhu rwawe gutya, iyo agiyeho aguma arimo arayaga, ukabona urimo urayaga, muri kubona gutyo ukuntu ndimo ndayaga nonaha. Ariko ibi ngibi ntabwo biri buze kugumaho. Aya mavuta aragenda akinjira mu ruhu rwawe neza, ukaza gusigara utarimo urayaga. Ninkomeza kuyagumishaho gutya mu minota mikeya araba yamaze kwinjira mu ruhu. Ibi rero nibyo, niyo mpamvu bagita ngo ni l'huile sèche. L'huile sèche biba bishatse kuvuga ni mwene aya mavuta yinjira mu ruhu, aho kugira ngo asigare kuza kujya asigare ku ruhu rwawe inyuma, ahubwo yinjira mu ruhu mw'imbere. Icyo nicyo kintu kimwe nako kindi cya kabiri nayakundiye, cyiza cyiza cyane. Uruhu rwawe ruguma rumeze nk'urufite amazi, ariko rutarimo rurayaga cyane nk'amavuta nk'ibisanzwe. Agiye kugenda yumuka yumuka bigera ahantu yuko ubu utakiri kuyabona, ariko uri kubona uruhu rufite mbese amazi, kandi ari aya mavuta aruhaye. Ubwo rero aya mavuta afite ibintu byinshi byinshi, bavuga ko afite ibintu byinshi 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 cyane akora, ariko njyewe ikintu nayageragejeho ni ukuyakoresha ku ruhu rwanjye no mu misatsi, kugira ngo imisatsi yawe ifite kano gahumuro kayo, nyashyira mu misatsi yanjye na nayashyize no mu misatsi y'umuhungu wanjye, murabisi ntabwo byabura. Mu misatsi guma irimo irahumura, no muri menshi wasigamo kugira ngo nyine zize kuba zifite ako gahumuro keza k'aya mavuta. Ni ukubagwa rero ku bantu bari bategereje ko nyabagerageza, nkababwira koko nimba ari meza nayemeje ijana ku ijana, ni amavuta meza. Aya mavuta kuri iriya shop arahari, kuri iriya shop.com aya mavuta arahari, ariko mu busanzwe ni amavuta n'ubundi ugurira muri farumasi. Ni iyi marque Nuxe,
ni marque iri mu bihugu byinshi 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 cyane akorerwa mu Faransa bafite menshi menshi agiye atandukanye ariko iyo ugomba gushaka ni iyi ngiyi noneho nukubaho mu bindi bihugu byose nukuyagurira muri farumasi cyangwa ahandi hantu nyine muzi musanzwe mugurira no mavuta ya Zara Roche Posay n'ibindi byose niho naya ngayabonekera niba uri mu Rwanda nuguhamagara kuri iyo nimero ya Radia Shop bakayakugezaho aho waba uri hose mu Rwanda. None reka mbabwire uburyo yakoresha rero. Niba uri umuntu ufite uruhu rwumutse cyane, ikintu ukora urayafata ukabanza nyine uvuye muri dushe, ukiva muri dushe umaze kwihanagura uhita uyisiga, bino biraza kuza gutuma yinjira neza mu ruhu. Noneho na twatuzi wari wasigaranye ku ruhu rwawe uvuye muri dushe, turaza kuza mbese kwifungirana mu ruhu. Sinzi nimba ibi bintu byumvikana. Ni ikintu cyiza cyiza cyane aya mavuta kuyakoresha ukiva muri dusha ako kanya ukayasiga ku ruhu rwawe. None iyo umaze kuyasiga ku ruhu rero, iyo hashize akanya uba ugomba gushyiraho amavuta yawe asanzwe. Urugero ukoresha nk'aya mavuta ni ukuvuga ngo uraza kubanza ushyireho aya ngaya, noneho nyuma uze kuza gushyiraho aya ngaya. Yego birashoboka ijana ku ijana gukoresha aya mavuta yonyine utiriwe ujya kugira aya ngaya abiri, ariko murabizi mwene aya mavuta nta mazi aba afite. Igihe cyose uba ukeneye kamema amavuta arimo amazi. Bino narabisobanuye ariko nzakomeza njye mbisubiramo. Noneho ni ukuvuga ngo nimba uri umuntu ufite uruhu rwumutse cyane, bino biragenda bigafasha uruhu rwawe, ugasigara usigaye ufite uruhu rutoshye rumeze neza nta kibazo. Noneho nimba uri umuntu udafite uruhu rwumutse, nawe aya mavuta wayakoresha ni nk'ibyo nk'uko nabibabwiye, yinjira mu ruhu, ntabwo uri buze kwirirwa urimo urayagayaga, wayakoresha nta kibazo aho uyakoresha nk'uko nari mbivuze mbere y'amavuta usanzwe ukoresha cyangwa mo kimwe ukayakoresha yonyine nta kibazo. Noneho rero nizere ko iyi video hari ikintu abamariye inshuti zanjye. Ibibazo byose muri buze kugira muze kumbaza muri komenteri cyangwa muze kuri Instagram. Ndumva ari ibyo rero nshuti zanjye, turacyari kumwe, mukomeze mugire.